kuva igice cya cyenda icyago cya gatanu hatera muryamo. Uwiteka abwira Mose ati, injira mu nzu ya Farawo umubwire uti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo yaravuze ngo reka ubwoko bwe bugende bumukorere. Niwanga kuburekura ukagumya kubufata, dore ukuboko k'Uwiteka kuri ku matungo yawe yo mu gasozi, no ku mafarashi, no ku ndogobe, no ku ngamiya, no ku mashyo, no ku mikumbi, muryamo nyinshi cyane izabitera. Kandi Uwiteka azarobanura hagati y'amatungo y'Abisirayeli n'amatungo y'Abanyegiputa, ntihazapfa na rimwe mu y'Abisirayeli yose. Uwiteka ategeka igihe ati, ejo niho Uwiteka azakora ibyo mu gihugu. Bukeye bwaho Uwiteka arabikora, amatungo yose y'Abanyegiputa arapfa, ariko mu matungo y'Abisirayeli ntihapfa na rimwe. Farawo aratuma asanga mu matungo y'Abisirayeli hatapfuye na rimwe, maze umutima wa Farawo uranangira ntiyareka ubwo bwoko bugenda. Icyago cya gatandatu, hatera ibisebe. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nimujyane amashyi y'ivu cyo mu itanura, Mose aritumurire hejuru imbere ya Farawo, rirahinduka umukungugu w'ifu, ukwire mu gihugu cya Egiputa cyose, utere ibishyute bivamo ibishega bifata abantu n'amatungo mu gihugu cya Egiputa cyose, bajyana ivu ryo mu itanura bahagarara imbere ya Farawo, Mose aritumurira hejuru riba ibishyute bivamo ibishega bifata abantu n'amatungo. Baba konikoni bananizwa n'ibyo bishega guhagarara imbere ya Mose, kuko ibishega byari bifashe abo bakonikoni n'Abanyegiputa bose. Uwiteka nangira umutima wa Farawo niyumvira Mose na Aroni uko Uwiteka ari yarabwiye Mose. Icyago cya karindwi, hatera urubura. Uwiteka abwira Mose ati, uzazinduke kare mu ruturuturu uhagarara imbere ya Farawo, umubwire uti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo iravuze iti, reka ubwoko bwanjye bugende bunkorere. Uhereye none nzohereza ibyago ntera byose ku mutima wawe no ku bagaragu bawe no ku bantu bawe, kugira ngo umenye yuko ari ntawe uhwanye nanjye mu isi yose. None mba ndambuye ukuboko kwanjye nkaguterana mugiga n'abantu bawe ukarimburwa mu isi. Ariko ni ukuri iyi niyo mpamvu itumye nguhagarika, ni ukugira ngo nkwereke imbaraga zanjye kandi ngo izina ryanjye ryamamare mu isi yose. Na n'ubu uracyishyira hejuru ukabuza ubwoko bwanjye ntureke bugenda. Dorejo bugingo ubu nzavuba urubura ruremereye cyane rutari rwaboneka muri Egiputa uhereye igihe hatwariwe ukageza ubu. Nuko none tuma ucyuze amatungo yawe n'ibyo ufite mu gasozi byose, umuntu wese n'itungo ryose ruzasanga mu gasozi kidatashye, urubura ruzakigwaho gipfe. Uwubashye ijambo ry'Uwiteka mu bagaragu ba Farawo ahungishiriza abagaragu be n'amatungo ye mu nzu no mu biraro. Utitaye ku ijambo ry'Uwiteka areka abagaragu be n'amatungo ye mu gasozi. Uwiteka abwira Mose ati, tunga ukuboko kwawe mu ijuru urubura rugwe mu gihugu cya Egiputa cyose, ku bantu no ku matungo no ku nyamaswa no ku bwatsi byo mu gasozi byose no ku myaka yo mu mirima yose mu gihugu cya Egiputa cyose. Mose atunga inkoni ye mu ijuru, Uwiteka kubitisha inkuba, avuba urubura, umuriro ugwa hasi, Uwiteka avubira igihugu cya Egiputa urubura. Nuko hagwa urubura n'umuriro uvanze na rwo by'icyago gikomeye bitigeze kuba mu gihugu cya Egiputa cyose uhereye aho hatwariwe. Urwo rubura rwica icyari mu gasozi cyose mu gihugu cya Egiputa cyose, abantu n'amatungo n'inyamaswa, rwica n'ibyatsi byo mu gasozi byose n'imyaka yo mu mirima yose, ruvuna ibiti byo mu gasozi byose,
mu gihugu cy'i Gosheni aho Abisirayeli bari bari niho rutaguye honyine. Farawo atuma Mose na Aroni arababwira ati, ubu bwo nkoze icyaha, Uwiteka arakiranuka, njye n'abantu banjye turatsinzwe. Musabire Uwiteka kuko uku guhinduka gukomeye k'urubura bimpagije, nanjye ndabareka mugende mwe kuguma ino. Mose aramubwira ati, nimara kuva mu marembo ndaramburira Uwiteka amaboko guhinda gushire, kandi ntihari bwongere kugurubura kugira ngo umenye yuko Uwiteka ari we nyirisi. Ariko wowe n'abagaragu bawe nzi yuko muri bube mutarubaha Uwiteka Imana. Imigwegwe na sayiri birapfa kuko sayiri zari zeze n'imigwegwe yari irabije, ariko ingano na kusemeti ntibyapfa kuko byari bitaramera. Mose ava mu rurembo imbere ya Farawo aramburira Uwiteka amaboko, guhinda kw'inkuba n'urubura birashira, imvura ntiyongera kugwa mu isi. Maze Farawo abonye imvura n'urubura n'inkuba zihinda bishize, arushaho gukora icyaha, yinangira umutima we n'abagaragu be. Umutima wa Farawo uranangira, ntiyareka Abisirayeli bagenda uko Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Mose. Mwakire neza ijambo ry'Imana.